turasubirayo mu muhanda mu muhanda mu muhanda kandi niba dufata nago tuzahagarara niho hari hadutunze twebwe tugomba gusubira mu muhanda aho kugira ngo leta ibe yaduhe isoko none ni barangiza baze kuridukuramo ni leta imwe bose bari hamwe ariko nitwumva impamvu rema ishobora gufata icyemezo cyo kuza gusenya ikintu akarere kashyizeho iri niryo soko ryari ryarubatswe na cooperative ya Adarwa ikorera mu gakiriro ka Gisozi ho mu karere ka Gasabo aho bavuga ko iri soko ryari ryaje ari igisubizo kubakoraga ubucuruzi bwo mu muhanda ndetse nabo ubwabo uko babishimangira mu majwi yabo hano hantu hari yagiye kudufasha twari dutangiye kubona amafaranga make make yo kudufasha n'abana bacu none rero gahunda yari si yindi twebwe turagiye ni muture kure namba mudusubiza mu muhanda dusubireyo rwose urabona ko izi mari urumva na hano haruzuye agashoro nagiye kukaguriza mu bavandimwe bangurije amafaranga dufite amafaranga ya banki twagiye dufata none ubwo ngubwo tuzabona gute harimo avoka harimo imineke harimo amapera nibimara guhomba amaherezo azaba yayo banki tuzazishyura iki twebwe isoko niba Kagame yararitwubakiye akaduha nk'abazunguze mu muhanda umurenge wa Gisozi musese ngo yakabibona yajyaga kubitana imigeri nkatwe mu muhanda akatubwira ati ngiye kubategurira igisubizo cyiza cy'ejo hazaza aza tubwira ngo isoko nahanga hari duhaye none barangije kubera amatiku yaho bagiye kuhadukura twe ntabwo twahava ntibishoboka twe baduhaye ibi bisanduku byonyine turi ikingishiriza ni 2020 twagiye dutanga kugira ngo dushyireho urugi abantu bagiye bubaka hariya ni 2040 bari kububakira kugira ngo bakamanike ibihombo dufitemo ni byinshi bavuga ko baje gutungurwa no kubona imashini iza gusenya rino soko ryubatswe ubuyobozi bw'akarere bubizi ndetse bakanavuga ko byaba ari igihombo kuri bo ngo kubera yuko baba basubijwe mu muhanda kandi bari bagerageje kwiteza imbere ni leta imwe bose bari hamwe ariko nitwumva impamvu rema ishobora gufata icyemezo cyo kuza gusenya ikintu akarere kashyizeho twebwe kuri twebwe nk'abaturage bakorera mu hano twe twari dufite ikibazo aba bazunguzayi barabirwaga bazunguruka mu isoko umwanda bajugunya ibyo bintu byose abariye hose bakajugunya hasi none twe twagize amahirwe tubona babo bakiye isoko bari bamaze kubashyiramo bari kugenda babigisha n'abandi babakuramo babashyiramo hano tugiye kumva twumva mu gitondo ngo rya soko bagiye kuri senya urumva ko tuzacuruza imbaho ducuruze n'ibiryo mu isoko n'umwanda kandi leta idashaka umwanda ntabwo twibaza impamvu rema rwose iri kudusenyera isoko ntitubize baradusubiza mu muhanda nk'abandi leta iratwizeye urumva umusaza Kagame aduhaye isoko bararangije ngo nituze turivemo ntabwo ibingiye bizabaho urumva turasubira mu muhanda ariko turashyingura b'inzara niba tureke dukore natwe ntabwo tuva mu isoko urumva baguregereza badushyiramo tumenye ngo baradufunze tuzahora twebwe kwa Kabuga ntabwo tuzahura kwa Kabuga ni mutubabarire rwose Kagame yaduhaye amaseta niba tureke dukore niba dukuraho amatiku yabo ntabwo twebwe tuza kugwa mu matiku yabo n'udukimbirane ibi bishimangirwa n'ubuyobozi bwa Adarwa aho basaba ko icyifuzo cyabo batakabaye isoko risenywa nk'icyifuzo cyarema ku ruhande rwabo kuba wenda ntabwo nzi niba ari remisenya cyangwa ari urundi rwego ntazi ariko urabibona ko byanga bikunze riramutse risenywe ni igihombo kinini cyane urabona amazu yubatse ahanga ndetse nta nubwo ari n'igihombo cy'amafaranga ngiye kubwanjye mbona ni n'igihombo cy'abarikoreramo kurusha wenda na Adarwa yaho yashoye iri soko tufitemo imyanya 350 ariko abari barikeneye barengaga 350 ku buryo abantu bakompreninga batarabona imyanya hano ni benshi nibaza ko rero ari igihombo cya benshi kurusha kwenda cyaba igihombo cy'amafaranga Adarwa yaba yarashoye iri soko ryaje hano mu cyifuzo cy'ubuyobozi cyoko abantu bareka gukorera mu muhanda kwa kuntu usanga bacuruza imbuto mu muhanda imyenda iki kugira ngo batangire babazamure buhoro buhoro baba bacuruzi ndetse bacuruze mu buryo bw'umwuga ku buryo ejo bundi uzasanga bafite za tini namba nabo bagiye gukodesha ahandi abari umuntu babo nabo baza ahangaha ni uburyo bwo kubigisha ni uburyo bwo kubashyira mu mwuga w'ubucuruzi nk'umwuga bagacuruza nk'abanyamwuga profession
ubwo twakoraga iyi nkuru iyi mashini cyangwa si katerepirari yari gusenya yari igiparitse ntacyo yari yakora inzego z'umutekano zirimo polisi ndetse n'abayobozi batandukanye nabo baraha ariko abazunguzayi cyangwa se abakorera muri isoko bahoze mu buzunguzayi agahinda ari kose bakibaza impamvu isoko rya kubakwa akarere kabizi rema ikaza kuri senya ntacyo igendeyeho hakibaza kuvuguruzanya hagati y'ubuyobozi bwombi nimba bwaba ari leta ebyiri zitandukanye bikakuyobera iri soko riramutse risenywe byaba ari igihombo gikomeye kuba rikoreramo basaga 350 icyo basaba ko ahubwo bakagombye gushyigikirwa dore ko ngo hari n'andi masoko batunze agatoki ko yubatse ahafatwa nk'ibishanga kandi ngo iri soko rikaba ryarubatswe rizwi icyifuzo cyabo bagasaba ko perezida wa Repubulika ariwe wakabaye aza kubarenganura kucyo bita amatika ari mu buyobozi bw'ubwabo BTN TV mu murenge wa Gisozi wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Pap Igihama cyacu rero nibyo twita ibikoro birya basa nk'abahinga baturage ariko si ibiza iki ni igihama cyo mu ishyamba kimera mu ishyamba urabona ko gifite amapti ubuyo kibonye no kugiteka iyo gitetse nabi kirabishobora gupfuba bikica n'abantu ndetse uyu ni mwumva amateka yasigaje nyuma usobanura uburyo baryo bibita ibihama bakora mu mashyamba atandukanye nabyo bavuga ko byabuze kugira ngo barebe ko hari icyo bashyira mu nda cyakora bavuga ko ibihama iyo bidahiye neza bishobora kubica tukakuraho imizi y'amahwa tugateka iki kiri nk'ikijumba ubuyo ikikubwira ko cyahiye iyo gikamije amazi kabiri urapfundura wagitonyora gutya ukabona igishishwa kikuyeho ye ubwo iyo bitagenze gutyo ushobora kubirya umuryango wose ukarangira nuko tubibona kandi aho tubikura ni mu ishyamba kurantu bita kwa bapandishiriya hirya muri Nyabujeje oya tuba tuzi ukuntu bigomba gutekwa twebwe tuba twarabimenyereye iyo byapfubye turajugunya ubwo iyo byahiye tukarya nuko ubu biri kubura kora kwa mashyamba hose bagenda bayahinga bayagizemo imirima mbega yahandi bahasize ibi bihama bavuga ko ikibatera kubiteka ari inzara iri muri iyi miryango y'amateka yashigaje nyuma kugira ngo babone icyo barya bavuga ko bitaboroheye akenshi ngo ibibatunga bikora mu mirima itandukanye abo bamaze gusarura aribyo bita guhumba cyakora ngo kubona ibi bihama ntago byoroshye kuko ngo biri kugenda bishira mu mashyamba kuko akenshi abantu bari kugenda bahatura ngo iyo babuze icyo bateka bajya mu muriro bakaryama inzara yakamejeje cyane rwose hano inzara yarakamejeje tutangira mu gitondo tutariye tukageza saa 10 tutariye ubu tuvuye kuzarara mu mirima y'abaturage kujya gushaka ibyo turiye tutanabibona banya kubaha mu tugwaneho inzara igiye kutwica ibihama birariko ariko tugerayo bakavuga ngo bari abantu babirukanse bakubitwe kandi rero nibyo bihama nibyo gakondo yacu bihago ni byara duhemburiye bikajya biturera n'abantu bagakora ubuko tumeze twatubaza ni urushyi rw'ibishyimbo mu nzu kuko inzara itumereye nabi cyane bishaka bigenda kwa Kagame tuza nawe abyumve aze kuzatwumve tuzamwumve muri tesi kwa ari kudusoma twebye tushonje nabi tushonje nta mafaranga dufite tushonza nta kintu twikoreyeho akazi ndako kazi kabaye gakeya nukwirirwa twicaye twirirwa tutoragura abaturage baba bahinze twajya kubasaba n'akazi bakakatwima ubwo tukarya ari uko nyine twafurafuye twatubona tukadutamira gutyo twebwe turya rimwe ku munsi turya rimwe kubera ko ibiryo byabaye bike ntaguhaga ntabwo nyine ututamira uko tubonye turaturya turi abantu munani ubwo ni umuryango ufite abantu munani hari inzara n'ukuri hari inzara agira uduha 500 ukayakoresha ukuyabonye udushyimbo twa ijana utuvuta tw'ijana udushyimbo twa desa ukabona nyine burije burakeye cyakora bakaba basaba ko bahabwa akazi n'imirima yo guhinga cyangwa bagahabwa ibyo barya ikintu dusaba uko leta yaturwanaho nyine cyangwa abavugizi mukatuvugira burya ntiwakora utariye icya mbere ni munda Umuyobozi w'akarere ka Rusizi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Anne Marie Dukuzumuremyi avuga ko iki kibazo batari bakizi ariko ngo bagiye kugikurikirana bakagikemura ngo ku bushobozi bw'akarere gafite icyo navuga nuko serivisi zihabwa abatishoboye
mu karere ntabwo zihabwa umwe ngo zirekundi abaturage bose barareshya bafite amahirwe angana yo gutezwa imbere bijyanye n'ibibazo bafite dufite rero serivisi zitandukanye zirengera abatishoboye mu karere rero icyo turakimenye turagiye gukora ubusesenguzi bwimbitse nidusanga aho ngaho hari igikwiye kwiyongeraho mu bushobozi bw'akarere n'abafatanyabikorwa babo bacu dufite ntabwo icyo ngicyo nacyo kizatunanira iyi miryango y'amateka yashigaje inyuma irenga abantu 50 abo bavuga ko barya ruko bamwe bagiye gusaba gukura ibihama ndetse no guhomba imyaka aho bamaze gusarura mu mirimo Akimana Ernest BTN TV mu murenge wa Kameme mu karere ka Rusizi.